bira bintu baraguza ukumva ngo byavuze cyangwa se birakize barabivurisha njya numva Sarongo urabumva Sarongo ngo afite jyajya ebira rero ni ibintu bivuga ukaba wabihamagara bikavuga rero iyo Sarongo wabashaga kubi papa yabihamagaraga nijoro bikaza bigataramo bagafata inzogera bakabikoresha bikavuga nibaraba byaje kuvura bikabavura aribyo byajyaga gutaburura amahembe arango bataba noneho yarafite zirindwi iyo bitajyajya Sarongo Chombeka na Nyiramaribori na Rugoba na mbega zari zirindwi yawe yarabifite ari birindwi niyo mpamvu nigeze kuvanga ibyo Sarongo kuvuga avuga kamwe ako mama yagatungaga gatwara mu gicuma kugira mushiki wanjye niyo mana ntibaho fata bibiliya icyo gene ubundi nangwaga ibikamba na sorry intuze amasigara ubwo ndangije ndahindura ndamvuga nti ngiye kunywa ibikamba nk'urumogi kugira ngo nyenyweshe iyo bibiliya itabi ni ndangize iyo mana yanyu nibibaho byitwa ko ari bibiliya y'Imana niba ibaho izazi y'inyambura yampaye ko nigaga karate kugira ngo nzice abantu bose bangire nabi ndu mwana numvaga nzabica yampaye kuraho buri wese wangiraga nabi namwandikaga ku rupapuro wankubise namwandikaga ku rupapuro nkumva rero nziga niga karate kugira ngo nzabice bagasubira gusenga Imana rero umunsi umwirasanga iyo mana nanyweshereje bibiliya iza kunsanga irambira ngo wowe ndakwica nutemera kujya kumvuga wandambabaje kenshi emera uje kumvugira hey breakfast tubanje kubasuhuza bakunzi ba whole breakfast Imana ishimwe yandinze ndetse nawe ikaba yakurinze twembi tukaba turi amahoro wowe ushobora kudukurikiye ufite ibibazo cyangwa se urwaye cyangwa se ufite ikibazo kigukomereye nagira ngo nkuhumurize Imana ishobora byose usenge kandi wiringire Imana ikosa rikomeye ni ugutakaza ibyiringiro kuko Imana uwiringira Imana Imana imugirira neza ntabwo turi butindi turabashimira mwebwe inshuti zacu mudukunda ho muherereye hirya no hino ku isi wewe wamaze gukanda subscribe ariko niba utarabikora biracyashoboka nonaha kuri iki kiganiro mbere yuko cyumva kugira ngo ubikore turi kumwe n'umutumirwa wacu tuguhaye ikazi rakoze cyane yego abantu benshi barakuzi ariko hari nabakubonye bwa mbere najya ntangayo mahirwe mbere yuko dutangira dusenga ubanze twibwire nitwa Uwihore Francois iyo mazina harimo irya ryo wihoreye ni naryiswe n'ababyeyi naho Francois naryiswe na pasteur ubwo nabatizwaga yego imana nayiranyita yanyise Karosi ni naryo abantu benshi bazi abanze ni ryo banzeho yego ndibuze gukoresha Karosi cyane abantu benshi bakuzi nka Karosi yego hanyuma rero mbere yuko twinjira no mu kiganiro nagira ngo unyemerere ubanze usenga Imana kugira ngo uyobore ibiganiro byacu mwami Imana ndagushimiye haleluya uri Imana igira neza uri Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo uri Imana itabara le nosi podile bonia santo de brai fode grossi si brene fine grand sans soma mwami uri Imana yavuganye natwe ivuga ko uzaturinda abakwiringira bose uzabarengera natwe rero uyu munsi tuje imbere y'amaso yawe tugiye kuvuga ibyawe eza kanwa kacu ubashe kuturinda uwari unimando sa prevai grace simondra sans soma basha gushyira mu kanwa kacu mwami utukubere mikoro urangururire muri twe twirukanye imbaraga zose zikuzimu abadayimoni bose mu izina rya Yesu Kristo kandi utuyoboze ubugwaneza bwawe icyo twavuga cyose ugishyigikire ubwo tugiye kuvuga byinshi watunyujijemo bashe kubana natwe turagushimiye fasha umukozi wawe uri eneboni sando prefaiglia nanjye ubane nanjye ndetse n'umuntu wese uzakurikira ubu buhamya cyangwa se iki kiganiro uzabane nawe umugishyigikire muri byose tubisabye Imana twinginga mu izina rya Yesu Kristo amen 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 ko nangiye gufashwa tugitangira Imana iguhe umugisha amen Imana ishimwe amen tugiye kuganira hari abantu bakubonye hano
Yego. Wenda bayo yakubonaga handi ariko hari nabantu bagiye kukubona bwa mbere. Yego. Wavuze uti niswe Karosi ndagira ngo ducireme muri makeya ku buzima bwa Karosi. Karosi ryaje rite ku kimana yakwise Karosi. Okay, no kuvuga ngo Karosi ryaje nari umuntu wanani Imana. Kuko ndumva na nabaho. Na sa n'umuntu wabaye impfubye mfite imyaka 5. Uhereye umunsi rero genanga Imana. Ko numvaga Imana ari ingome nibi nabaho. Ariko nkemera ko itabaho cyane ko nari umuntu ubihamye. Nabihamirizaga n'abo twabanaga. Nkurira muri ubwo buzima bugoye ariko numva nta Mana ibaho. Nemeraga cyakora ko Shitani abaho kuko iwacu bakoreshaga za gifara. Ubwo rero muri make numvaga habaho Shitani kuko dayimoni zo zazaga zikavuga nkumva ariko Imana yo sine nayumva ivuga. Ubwo rero ku buryo nafashe Bibiliya nyinywesha itabi yamaye mushiki wanjye amaze gukizwa yaje muri ADPR aje mu itoro rya ADPR rero nkumva ngo arasenga ndangije ndavuga nibi Imana yanyumva icyo gihe ari akurizaho ikintu cyo kujya hanze kujya kuvuna cyangwa se gukora amavuna yego ugasanga abantu benshi barirwa mu mavunani iki noneho nza kubwira mushiki wanjye nti yo mana ntibaho fata Bibiliya icyo gene ubundi nangwaga ibikamba na sorry intuze amasigara ubwo ndangije ndahindura ndamvuga nti ngiye kunywa ibikamba nk'urumogi kugira ngo nyenyweshe iyo Bibiliya itabi nindangize iyo mana yanyu nibibaho byitwa ko ari Bibiliya y'Imana niba ibaho izazi y'inyambura yampaye ngo mbwa rero ko mfata Bibiliya y'amasezerano yose irya kera n'iryubu cyangwa se isezerano rishya n'irya kera ndayinywesha mera mu itangiriro ndayirangiza uca mu rupapuro ndetse nabigendanaga nk'ikofi ku buryo naho twabaga turi gukina urusimbi ndahandi ndabaga mfite abantu benshi cyane bibirara tugendana nayoboraga ubwo rero icyo gihe ndangije nkajya ngendana ibyo bipapuro ugiye kunywa itabi narangiza nkamwane nkwesha iki kintu ni ngo bakita Bibiliya iyo mana ndashaka kuremenya nibibaho ndayinywesha Bibiliya y'isezerano rya kera yose nirishya irarangira yamaye ndayirangiza burundu rwose pe ngeza mu byahishuriwe Yohana ndayirangiza itabi nararinywaga nanywaga ibyo bikamba ariko ari nko kugira ngo mpime iyo mana mbona ndayirangije ariko iyo mana ndayibura mbona ntije kuyinyaka ntangira kuvuga ngo rero iyo mana ntibaho birwa babeshya nta mana ibaho ubwo rero mpita nataka ya kabiri iriya yabaga ifite igifubiko cy'ubururu isezerano rishya ubwo icyo gihe nayo ndayifata ndayinywesha ngeze cyakora muri Petero nayimaze kurangiza kwiga karate kuko nigaga karate kugira ngo nzice abantu bose bangire nabi ndi umwana numvaga nzabica kuraho buri wese wangiraga nabi namwandikaga ku rupapuro wankubise namwandikaga ku rupapuro nkumva rero nziga niga karate kugira ngo nzabice cyakora batwigisha nigaga ari ingoma ibutare naho mvuka ubwo rero namara kubona maze kuzimenya iyo batwigishaga narebagano ari bwice vuba hazi wakubita umuntu akapfa vuba ndangije rero nari maze kugenda nzimenya ndumva muri 2003 2003 nibwo Imana iyo mana yabarokore nari ngeze mu rwandiko rwa mbere rwa Petero niho Imana iyo mana bavuga hayisaza akantu kububyutse hiwacu igisanze haje akantu kububyutse kuko ni muri gisagara ubwo haje akantu kububyutse abantu twabaga hafi dukina urusimbi bajya gusenga bakajya mu ntuze mu cyo hari icyumba cyahavutse bahita batangira kukijyamo none mu kukijyamo none nge nkabafata baba bavuye gusenga ngo Imana yababwiye ahubwo nti ntago ari Imana n'abantu baba biyujuje ibintu bira byose n'abadayimoni ntabwo bira ni Shitani babamo nta Mana ibaho rero ati none se ko twagiye bakaturondora ko twanywe inzoga n'ibiki byose nireka bira barabacunga noneho barangiza bagahita babona uburyo ki mubikora bagahita bazaza mu rusengero kubivuga nubwo ngubwo n'abantu baba batubonye mu kabari
bagahita bajya kubibabwira none mwagera mu cyumba bakabivuga noneho bangombwa cyane ko nahitaga mbajyana aho bita abantu barahaza umugabo wacuruza watangije nyirantare inzoga bitaga nyirantare abagore bumva ariyo nzoga wumvaga abagore banywaga yagera muri ntuze agahita simbuka nko muri kaburimbi agahita abona ari ikidendezi agahita agira agasimbuka azi ngo na kidendezi cy'amazi biba ngombwa rero ko iyo ubwo nza kujya nkajya mbanywesha inzoga bagasubira gusenga Imana rero umunsi umwe irasanga iyo mana nanyweshereje Bibiliya iza kunsanga irambwira ngo wowe ndakwica nutemera kujya kumvuga wandambabaje kenshi emera uje kumvugira ndavanti wowe mvugira arinde ko numvaga nshaka numvaga nane nfite ibintu bigera muri bibiri icya mbere nashakaga kwiga karate nkazimenya icya kabiri numvaga ni inkura nzaba umupfumu ukomeye nkakorana ni mbega kuko iwacu hari za gifaru zigera muri zirindwi za gifaru nuvuga gifaru abantu ntibari gifaru ni bira bintu baragurisha bira bintu baraguza ukumva ngo byavuze cyangwa se birakiza barabivurisha njya numva Salongo urabumva Salongo ngo afite jyajya ebira rero ni ibintu bivuga ukaba wabihamagara bikavuga twe rero iyo Salongo wabashaga kubi papa yabihamagaraga nijoro bikaza bigataramo bagafata inzogera bakabikoresha bikavuga niba ari abo byaje kuvura bikabavura aribyo byajyaga gutaburura amahembe arango bataba noneho yarafite zirindwi iyo bitajyajya Salongo Chombeka na Nyiramaribori na Rugoba na mbega zari zirindwi iwe yarabifite ari birindwi niyo mpamvu nigeze kuvuga ngo ibyo Salongo akuvuga avuga kamwe ako mama yagatungaga gatwara mu gicuma kandi koko mbona nawe yagiye kugira uriya Salongo mbona yagiye yagahamagara bafashe amahembe barayamanika noneho bafata igicuma baba aricyo bashyiramo kuko mama we yayitwaraga mu gicuma agiye nko guterekera cyangwa se kujya kubikoresha rero ni ukuvuga ngo ibyo byose twabibayemo muri ubwo buzima numvaga mfite kubi ibyo bintu bibiri rero numva nzaba umupfumu ukomeye kurenza muzehe uko yabikoraga rero Imana iransanga irambwira ngo kizwa icyo gihe muzehe yari akiriho yari na muzehe yari bari baramufunze ntago yari akibikoresha urumva twe twababuza ababyeyi twe dufite njye nari mfite imyaka itanu muri 1997 ubwo uhereye uwo munsi nta mubyeyi tuzi twari abana umunani twarireze dukura mu buzima bubiriho bukakaye ku buryo mu rugo najyaga kwiba kugira ngo tubone ibyo kurya saa munani z'ijoro nabashaga kubyuka nkajya mu ntuze mu bigori cyangwa se mu mirima nkajya guhiga ahantu hari ikirayi kurobanura ijoro mu mwijima ukarobanura igishyimbo naho ikirayi kiri ubwo ni ukuvuga ngo iyo twabaga noheli izagera ubwo ndi kwiruka mu buhamya mfite ubuhamya bwinshi cyane ni ukuvuga ngo iyo nageraga mu bishyimbo urumva iyo abandi bw'abana bishimiraga noheli gihe twebwe ubwo ni ukuvuga ngo iyo habaga buri buke ari noheli rya joro bari mu gitaramo njye nahitaga njya mu mirima ya rubanda nkajya gusoroma amashaza icyo gihe abaga yeze narangiza ngasoroma amashaza namara kuyageza mu rugo ngasubira mu murima nanone kwiba ibirayi byo kuzarisha kugira ngo tubone amavuta ubwo urumva najyaga kwiba igitoki bita kamara nijoro bwacyaga saa kumi byose mbimaze kubibona ibirayi byo kurya igitoki cyo kugurisha tukakuramo amavuta amamesa icyo gihe niyo yari ariho byarangiza nkahita n'ibirayi nabibonye nkavuga ni muhate muze gutabika natunze umuryango uhereye mpereye ku myaka itandatu yanjye natangiye akazi k'uboyi urumva mfite imyaka icyenda ni naho natangiriye kugira ibyo nahoze mvuga byo kwiga karate ubwo koko niko nari nasimbutse noneho rero uvuye icyo gihe harimo byinshi gukura kugira gute noneho maze kugera rero mu myaka icumi ibw'Imana ya cumi n'ibiri nibwo Imana yamfashe icyo iranyisobanurira mbwa ngo ni jyewe
ni jyewe Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo. Nanone nkimara kubibona afuka na sariko iyi Imana ni bwoko ki ko njya numva barakore bavuga ngo Imana ntibayize ngo ntibayibone. Noneho iryo ryari ijoro rimwe iryo joro ndavuga nzakizwa nongerayo kwisubira mu nzoga n'itabi ko gena nkwa gitabi pe na minota 30 yashiraga ntaranywa itabi birangije rero nibwo ijoro rya kabiri yongera nsanga nongeye kandi kujya kunywesha babahungu inzoga ubwo rero nibwo Imana yasanze bwa kabiri nagiye kubona mbona umugabo wambaye iby'umweru arantu araje nari ndyamye arambwira ngo nige Kristo wakubwiye gukizwa ndavuga nti ngewe ntabwo najyayo nta mana ibaho arambwira ngo ninge wanywereye ya bibiliya ijambo ryanjye wararinywesheje waransuzugura avanga sinzaza ngo nimba ari nge nzaze nkurebe none rero naje kukureba genda nkorere nzakurinda nzabana nawe icyo gihe yahise ambwira arambwira ngo kandi iteka ryose nzakugira akanwa kanjye ndavuga nti rero yahise maze kumva ko ari wa wundi naho raga mvuga ngo bibiliya ndimo nkwesha itabi nibi iyo mana iriho izaze ahese numva ko ari Imana ubwo rero nahise ngendanya mu cyumba njya gukizwa ndagenda nagiye ngiye yo ko najyaga mvuga ngo ninkizwa hari umugabo bitaga ndagije iwacu yari umugabo rwose ubona ukunze Imana mbega twajyaga tumugerageza wamukubita ukabona nta kibazo akakwanga Imana ikubabarira ndabanga nange ninkizwa nzakizwa nkurandagije umugore yanamukubitaga kihangana ukabona rwose ni umuntu ugize ndangije mpita njya mu gusenga njya mu cyumba nyihagera ubwo baranye ndihana icyo byari ibintu byo kwihanisha ubusambanyi n'iki rero gese icyo gese narabikoze ko natinyaga sida yewe nta cyana sigaje ariko ubusambanyi bwo nari narabwanze kubera ko numvaga umuntu usambanye wese arwara sida nicyo cyabindinze ubwo rero ndangije njya muri ADPR njya gukizwa ariko njya muri icyo cyumba sanga harimo umuriro w'Imana ndagenda mita ninjiramo ndakizwa naturi ibyaha byose ndavuga uburyo nanywesheje bibiliya itabi abantu barikanga ndamvuga ubugome nagiraga ko iyo hazaga umurokore mu rugo mushiki wanjye nasohokaga rimwe nkamureba gutya ubwo iyo yambonaga yahitaga amenya ko mvuze ngo amukura ahagende iyo byarengaga iminota 5 naza nkabakubita na bombi ubwo icyo gihe nahise nakira Yesu mwakira mukunze ndamushaka rwose na uwo munsi nkigeramo cyakora abandi Imana irababwira gira nyihorera nibwo nakomeje ndasenga yewe mba muri icyo cyumba negera Imana mwiga gusenga Imana iramfasha mbona umugabo rwose n'umugore bari babishoboye babize bantoza agakiza ubwo mita nzamuka nageze ku rusengero ubwo nabaye muri icyo cyumba ariko ngera ku rusengero rwa ADPR cyari cyumba cy'umuntu wo muri ADPR harimo groupe bitaga rufa niyo nasengeyemo niyo yahise indera noneho ndangije ariko njya muri icyo cyumba irari ry'itabi riranga ryanga gushira kavuga ndetse ndabigenzana nava gusenga nkanywa itabi nkihisha abarokore turi kumwe nireka njye kugura nakantuze nakabombo ndumva ngashaka nagenda ni mu misigara none narangiza nkata ngenda nkarinywa nagera mu cyumba ikongera ikanyihanisha nabanditse ibintu zabiyemo gute ndangije nibwo Imana nabonye cyakora iyi Imana ifite imbaraga ndanza kubana Imana ubu se nzabigenza gute none umunsi umwe umuhanuzi arambwira ngo nutihana Imana iravuze ngo ihani iritabu ugenda ukanywa nutihana izarikokesha ndangije rero ubwo mpita mva gusenga mu cyumba twakoraga nibature njya kugura itabi ngura isigara eshatu ngeze mu rugo ngira amahirwe nsanga nta muntu uhari mpita njya ku buriri rero ndagarama mpita ngarama ku buriri ndabanisha ngiye kuzinywera rimwe numve ko iri rari ryaryo ryashira numvaga ari njyenyine mu rugo n'ubundi kurinywa nta muntu uri bubimenye nta muntu ukumenye ubwo rero mfata ya mbere nyishyiraho intore ya mbere nyishyizeho ndagarama ndarinywa Imana rero ishaka kunyiyereka koko kwihari ko nta amaso yayo adahishwa ubwo mwanya nkicomeka itabi mba ndasinziriye
ubwo ndagaramye sinigeze nkuramo imyishati ubwo noneho mu kugarama ngira gutyo rya tabi riba rivuye mu kanwa rimanutse mu ishati ndakanguka umva nayo natebeje ubwo rero ndangije numva ndi gushya mpita nshiduka mu gushiduka itabi rirantwika nsanga riri kunyotsa mu nda mu gufungura ibipeso byarantwitse itabi ndavuga nti ni iy'Imana bahoze bambwira ko ngo izantwika ni Imana mbabara ntabwo nzongera n'ubu birarangiye sinzongera kwihisha ngo ndimo nahise ndikuramo ngize Imana mbona ndikuyemo mpita ngenda nafashe n'ibikamba byose nari narabitse mpita njya kubita muri toilette uhera iwo munsi itabi mpita ngihorera ndavuga nti ngiye gukizwa mbonye ko koko yamana ibaho none se nkizwa ako kanya ngo twari wari wambajije rya zinaho ryaturutse ubwo mpita negera Imana mu buryo bukomeye noneho niga gusenga mu buryo bufatika numva ngiye gukizwa ndashaka nkumva nkumbuye kumenya za ndimi bavuga numva nari bari bavuze indimi numva ndazikunze nange uzame kuri biriya bintu haza kuza umugabo umwe witwa Rwerinyange n'umwarimu hari Butare yayoboraga isave nari umuhanuzi uvuga indimi mbega nawe akakurondora akakubwira iby'Imana ivuze nanjye ndabana Imana uzampa ibintu nka biriya wahaye uriya sinari nzi n'ibyo ari byo ntange ndashaka uzampa biriya bintu ubwo ndangije ndabikunda ariko umunsi umwe baza kudusura azana n'umugabo bitaga Gati w'icyangogo n'uwo bitaga Rusesa abahizi nawe ubu yabaye pasiteri no hari Save Butare baraza noneho bo bavugaga indimi bakazikiranya icyo gihe hari yakiri urukundo rw'abahanuzi umuhanuzi avuganaga ururimi na mugenzi we ukumva biraryoshye nyine none icyo gihe ndangije numva ndabikunda rwirushaho kubikunda ndavuga Imana nanjye niba koko unkunda wazampaye biriya bintu icyo gihe nza hari ububyutsa ahantu bitaga Imunazi abantu b'abanyabutare bazahita babyibuka uzambona birangije nza gusaba gurupu uruhushya ndabona imwamba bariye nkazajya Imunazi ko Imana mbwe ko numva nanjye ninjya nzazuzura biriya bintu nanjye nkajya mbivuga barangije bati niba Imana ari ishaka kubiguha izabiguhere hano muri gurupi ntabwo tuguha uruhushya kuko rero nubahaga numvaga Mana nanjye niba ari ikintu natinyaga kumva nasuzugura umuntu noneho ndababwane nta kibazo nacyo Imana niba ibishaka izabima noneho rero doragashya icyo gihe haze babahanuzi mukuza bahanurira abandi ikababwira ngo mwana wanjye nzaguha ku mpano zanjye impano nzaguha irababwira bose babanze hungu twasenganaga bakiniki bose irabarangiza hasigara njyewe Mariya arankubita ndavuga nubona uko nanywesheje Bibiliya yayo itabi n'ubundi ubungubu ntinanze ntinankunda urazi kugira ngo ubwi abandi babwirwe wowe uba ariwe usigara mu bantu ndavuga nubungubu n'ubundi ntinze n'ubundi ni ibihano nyine ubu ntago ntinanze ubwo icyo gihe baricara ba bakozi b'Imana bari baje harimo Rwerinyange na ba Rusesa abahezi na bandeyande umva mubabara uranyishe narababaye numva ndababaye nicara nko mu nguni nicara mu nguni ndiheba cyo gero ne kubera kuhora mu masengesho nari ndakantu kanzizira inyukuntu ubwo iyo nicaraga hantu wabonaga nyine ari nk'intunze ni nk'akana ubwo biza kuba ngombwa ko umugabo umwe uwo ngo bitaga Gati aza kuhita yicara njya mu iyerekwa ryanjye uko abandi yari yabavugishije njyewe biratandukanye ubwo uwo mwanya iyerekwa baryinjiyemo arangije yeretswe hafi nk'isaha yose ibyanjye arangije atumva sha wakana we gatoya haguruka ndababaye arambwira ati naje nezerewe nahanuye neretswe nageze gute ariko ibyawe byo ndabibonye ndababaye ati ndababaye mfite agahinda kenshi arambwira ati haguruka nkubwire icyo Imana ivuze arambwira ati ngiye kubona mbona mbonyerekwa ryawe kandi ndiryo buzima bwa n'agakiza kawe ati ngize iyerekwa ngiye kubona mbona uri ahantu
hatari mbega hari akantu kakijije ariko mu ishyamba rikomeye ati iri shyamba ryakubagaguye iri shyamba ryarimo imisumari iri shyamba ryarimo amahwa ryarimo imifatangwe mana yanjye ati nagiye kubona mbona iyo mahwa arakubaze arabanja baga imyenda yawe ishiraho ngiye kubona mbona baze umubiri noneho ati umubiri none ujya mu mifatangwe amubiri ushiraho ati none amahwa yagufataga ati arangiza akabaga ati mbona iryo shyamba risotsemo mbona nanjye marira yanteye ati mbona ishyamba risohotsemo ati ariko mbona wari uri kumwe naho hose abaguri wabaguri no mu rutoki ati rwose nkabona uri kumwe n'insina nyinshi ati ubwo rero ati nababaye cyane ati nababaye ati numfite agahinda ndibuka ati ndacyabone iriyerekwa rigaruka mu maso yanjye ati umva uko bimeze ati nabonye iryo shyamba rivamo uhita ugera ahantu ku musozi muremure ati nawo uti urawumanuka ati utawongera urawuterera ati mana yanjye we ati cyakora ngiye kubona mbona ugeze ahantu heza ati hakurya mbona abantu barishimye munezero uraje mbona abagabo bimbambaye iby'umweru mbona abamarayika barimo baragenda bakoza mbona barimo baragenda bapfuka za nguma arambwira yambwiye iyerekwa iryo yerekwa na n'ubu cyakora Imana ishimwe ko rya ubu ririmo rigira ubwo rero ibyo yambwiye arambwira ati wowe utandukanye n'abandi kuko Imana igiye kugukoresha mu buryo utazi bitandukanye nuko akoresheje abandi ubwo rero uwo mwanya sinari nabo muhanuzi ariko akibimbwa ambwa tuzihangane abantu bose bazakwanga inshuti zizakwanga itoro rya DPR zizakwanga bazagera nubwo wowe ubwawe wisuzugura bizagera no mu rurembo no muri bitere no muri ADPR hejuru arambwira ngo kandi uzihangane Imana igiye gukora igitangaza kuri wowe cyakora izagukoreraho ibimenyetso n'ibitangaza by'umubabaro nyuma izakunezeza abari aho bose amarira araza ubwo icyo genda abandi ntacyo bintwaye akibimbwira mu gitondo sinzi Imana ya kera tujya tuvuga ngo hari Imana ya 2000 na 1800 ngo ni Imana ubusanga abantu ariko abantu muri za 2000 ni na za 2000 ngima kubera iki abantu bazi ko Imana yagihinduka kuko uwo munsi yavugaga ikintu mu gitondo kakibyukira ku muryango ukabyuka uhita ukibona ubwo yamaze kubimbwira na rwose nari nifashe urumva nari bwo nari nkikizwa nange ifite utuntu niki n'imyenda niki yamaze kubimpanurira nabyutse mu gitondo mushiki wanjye ajya gufura imyenda yose bayitwarira rimwe sigana na kenda kamwe ubwo icyo gihe ako kenda kamwe nakasenganye ubwo ndihuse nagasenganye imyaka igera muri 5 yampaye 5 ubwo rero aho nitwe ryazina nahise mbatizwa mu mwuka wera Imana yahise impa bya bindi nasabaga Imana ubwo nahise nzamo nsenga amasengesho imisi igera muri 3 mu gusenga aha hari ku cyumweru ndabyibuka ku itari hari itariki 9 z'ukwezi kwa 4 2013 ubwo ndabyibuka ko ari bwo Imana yampaye kubatezwa mu mwuka wera amen hari ku cyumweru noneho nza gufura ka 9 kara gakote kara kagashashi kagashashi n'agapataro nari mfite kanuze ka kara kagiraga indumane kagiraga bintu by'umweru gutya amabara bwo njya mbibona muri siporo abantu bari gukora siporo yego ni training training noneho ndangije ako kenda niko nambaye hafi imyaka 5 ubwo icyo gihe nahise ngafura nafuraga nimugoroba kugira ngo nzabyuke nkajyana muri nibature nacunga gasamaze ijoro gahita nkafura gahita ni ubwo nabaga namba ubusa ngahita njya kuryama nkazabyuka none nkambara njya gusenga wa undi wahanganye n'Imana ntangirana n'icyo kigeragezo none mbonye wese yari yaramfatiyeho mbega yari nk'ikirango cyako cyutwo twende cyako kenda birangije rero nibwo nagafuza ari ku cyumweru kwa gatandatu ku cyumweru nzakambara ngiye gusenga Imana iravuga iti ninza kumwuzuza kumuha imbaraga nkamwuzuza umwuka wera ari mu rusengero ntibiri bworohe
ko gyewe nari narayisabye sheni y'indimi nari narayisabye ibintu nk'ibyo wa mugabo kandi uwo mugabo avugaga indimi ibyishi by'isengesho rye byari indimi gusa no mwaranavuganaga ukumva biranza razivuze ubwo nanjye nibyo nari narasabye Imana irabireba rero iravuga iti ni muha biraza kuba ntunze mbwira Imana rero icyo genda senga nijoro ndabaye Imana umbabarire mbyuki twenda twanjye twumye niko nimugoroba nasengaga birangije narabyutse mu gitondo nsanga ya myenda irimira jojo iyihe ya yindi nyine wabitwa twenda najyanaga gusenga ku icyo cyumweru Imana ararebye bona ninjya gusa nibwo narangije amasengesho y'iminsi itatu nari buyarangize mu masaha 8 z'amanywa rero nari bujye gusenga mu cyumweru ubwo icyo gihe mpita ngira ahita haba imye ineza nabonye umunsi nakwanika imyenda ikabyuka wagira ngo ijoro ryose ukabyuka ijojo bamaze ndanakamura biranga mbona saa 3 saa 2 zirageze abandi bose bajya gusenga nsigara mu rugo bansigira guteka ibishyimbo ngiye kuvuga igitangaza cyo kubishyimbo nabonye no kuzana umwuka wera ubwo rero nibwo nagiye kubona ubwo ndavuga ni nubundi sinkigiye gusenga byarangiye ntireka baramwe batuteka ibishyimbo nta kibazo nubundi se kutagenda imyenda ijojo ba mpita rero mfata intuze ya myenda ubwo ndambwa mpfa kubyambariraho ndabane n'ubundi byandure ubwo nteka ibishyimbo nshyizeho ibishyimbo saa 3 ndavuga nka saa 2:50 n'itanu navugana ubu mu rusengero bari guhimbaza saa 3 bagiye gusenga bagiye guhita basenga njyamo rero ndaririmba nagiye mu nzu mu rugo ndavane reka mfatanye na bene data nateye indirimbo ivuga ngo witinya Yakobo mugaragu w'Imana nuca mu mazi ntuzatembanwa hoya no mu muriro nawe ntabwo uzashya kuko Uwiteka Imana iri kumwe nawe niko nari nzi gusa umva iyi ndirimbo ibi ndirimbo numva nujujwe imbaraga nari mfite imbaraga ku buryo naturaga naranahabwa impano nkasenga naraturitsaga umusozi neza nkumvikana ku wundi musozi twari dutura ndangije mba ngiye mu mwuka imbaraga numva ziraje ndahindura ndasenga mpamagara Imana numva ibitangaza birakoretse numva ijuru rirafungutse ndangije ngiye kumva numva ururimi ruhise ruhinduka ntangira kuvuga ibintu rero ntazi umuntu ukiri mushya utazi namba numva nari maze ibyumweru bigera muri bitatu mu itorero mu rusengero nari ngiyeho kabiri ntabwo bari banzi rwose ntabunda keretse mu cyumba nahoraga ariko ntabwo mu rusengero ntabwo nakundaga kujyayo cyane keretse ku cyumweru icyo gihe mpita nuzuzwa umwuka wera mpabwa indimi nyinshi navuze sheni yanjye yamaze isaha yose mvuga indimi zanze gucika ikinyarwanda nagishakaga nkakibura yewe n'ubu kirangora cyane iyo ntangiye isengesho hari abantu bajya bavuga ngo turirata ariko hari igihe ngishaka nkakibura ntangiye mwami Yesu ubwo ururimi ruhita ruza ubwo aricyo gihe navuze indimi ndacyaha nk'abantu wenda naba dayimoni nkacyahira mu ndimi kugera isaha ishize irenga ndongera ubwo ndashaka ikinyarwanda mvuga amena amena nyinshi kugira ngo numve ko zashira ahubwo nkumva zirazamuka ndushaho kuzamuka ndangije ubwo isaha ishize n'iminota irengaho numva mena numva ikinyarwanda gitangiye kuvugwa numva ntangiye kugenda ntuzaho gato nibuka ko nasizeho ibishyimbo kandi natetse kunywa kandi urumva nibwo nari nkibishyiraho igitangaza nabonye rero uhereye uwo munsi naragiye bya bishyimbo nasizemo amazi amwe n'inkwi aribwo nari nkizifatisha n'amazi n'ibishyimbo mbishyizeho sanga bigeze jabura yampaye sanga umuriro uracyaka sanga ibishyimbo bigeze jabura nta wongeye mw'amazi ndavuga ni Imana yanjye bibaba bibaho noneho kubera kuvuga indimi navuyemo nshonje kubi nahise nanajabura ndarye njyaho nubwo nari ndi muri ya masengesho ko arimo arangira narariye njya kuri bya bishyimbo byatetswe n'amazi amwe kandi byari bishyimbo bimaze igihe ntabwo wavuga ngo ni mitonore za nkwi nta zindi nongeyemo ibishyimbo byarahiye mpita nshyira hari nteka ibirayi
ku ruhande shyiraho ubwo mwanya kubera gukumbura no kujya kuvuga za ndimi nkahita ninjira mu nzu nkajya kongera gusenga kugira ngo mvuge bya bindi numve ko bigihari Imana ishimwe ubwo rero urumva Imana ihita itangira uwo munsi ubwo nyivaho mushiki wanjye igitangaza araza we yaramazemo imyaka myinshi gye mazemo ibyumweru bigera muri bitatu asanga rero ndi kuvuga indimi aravuga ati ibi ntibibaho nta muntu Imana yaha ibi bintu akakanya akijijwe ejo none se ubu yahita bintanga mushiki wanjye ati rero yumva ndavuze indimi ndazivuga yumva akerageza kumva ko zashira araheba arangije arambwira ati ugugire ubura no kubirwanya ati wazanga ari n'abadayimoni ati ubwo niki abamarira bayakubise hanze ati buze kukigiye mu Imana yabinyimye n'ukubere yitwa Jean ni mushiki wanjye arangije mvuga ibyo bintu ndazivuga indimi numva ndaziratoboka numva mbega zigira imbaraga muri njye ndangije rero niwe muntu wa mbere arimo arira mu iryo joro mpita njya kumuhanurira niwe muntu wa mbere nahanuriye yari aryamye muri salo nanjye ndyamye mu cyumba mpita njya kumuhanurira ndagenda Imana irankoresha kuri we iramubwira ngo umwana wanjye nkujuje indimi nawe nkugize umunyamwuka uhereye uyu ubunona ndabigukoreye noneho mwako kanya nkimuhanurira abarazitoboye nawe arazivuze ubwo noneho ndangije nibwo Imana nkoresha iramwa ngo kandi mwana wanjye ngukoreye ubukwe ubu yarabukoza bya ishurenye ubwo rero muri ubwo buryo tuhita tuzamukana arazivuga nanjye ndazivuga noneho dutangira kumvikana mu buryo bw'umwuka nyine bimwe wifuza bimwe nifuzaga kuzivuga nawe barazitobo yaravuze tuhita tujya rero munini baturetura ubwo batangiye gusenga bumva ndatobotse ndavuze bati ntibibaho Faranswa ujesho aradutanze tumaze imyaka ntibibaho ubwo Imana ibirankoresheje none ndazivuga nawe arazivuga mushiki wanjye umwe warawe wazuzuye mushiki ubwo birangije ndazisobanura none akazivuga nkasobanura mu Kinyarwanda ubu byutse buntangira ubwo rero mpita ntangira rero none w'Imana iramwe ngo umwana wanjye haguruka nkorera ubwo ndahaguruka noneho ntangira guhanura hariho ngeze hose nkahanura ubuhanuzi buza ku munwa ihita impa byose noneho imashini y'impano nyinshi gukiza indwara ubona asengeraga ku kanya ahita agakira noneho ihita impa uburondozi iyo twabonanaga gutya kandi n'ubu niko bigenda nahitaga amenya ngo uvuye aha wakoze ibi n'ibi isaha yariye n'ibiki ibirabimpaye itima impano y'ubukurobanura nkamenya ngo uri kuvuga indimi ariko z'abadayimoni cyangwa se uri gukorera imana cyangwa ni shitani nkahita mbisobanukirwa impano yamaye sheni pe irazimpa nyinshi noneho ubwo rero ihita impa ikintu bita impano y'ubwenge umva nakoreye imana icyo gengera ku mudugudu mpageze bati ntibibaho Pasteri batungurwa no kubona akana gahagurutse karimo kavuga indimi gahita kanahanura Pasteri ati nimugahagarike karantitukaze bati karanakaye bati nawe ibweya ntago tuzi wabo kuko rero urumva nkiri umupagani ari ukuntu uri umwana ari kukunda kuburaho hantu ngero kubera kuba mu nzu no iyo nabaga ntagiye mu mujyi kwiga karate nabaga nibereye mu ntuzi iyo nabaga ndi ketsa baza urusimbi nimba twavuga turi kumwe Pasteri ati nimugahagarike karanta mugahagarike baraza bati tuceceka ubwo ndangije biranga guhagarika karose n'imbaraga nari mfite byari bikomeye ndangije ndahanura bikirangira ubwo itoromba ndifashe uwo munsi nasanze abahanuzi bagera muri batatu uwo bita mama Jeanne muka pasteri na nundi witaga Gatarina tujyamo turi babiri gena mushiki wanjye rero sase mpagera rero ndi umunyembarage Imana yarampaye pe ndagenda mpita nzamura umudugudu uhereye uwo munsi ndahanura Imana umva ndazamuka Imana iranzamura mu gahe gato cyane mu gahe gato nk'ako guhumbya nibwo Imana yahise ivuga ngo mwana wanjye nkwise Karosi kuko nzagukoresha mu buryo bukomeye nzagukoresha amahanga nzagukoresha igihugu cyose nicyongeyeho akanwa kanjye ngashyize muri wowe icyo uzajya utegeka cyose kizajya gihita gikoreka ako kanya mu iteraniro ubwo ububyutse butangira uwo mwanya
nibwo Imana yisimbira ngo zenguruka igihugu cyo kunkorera rero sasa ubwira Karosi utariga umubatizo ubwo yahisimye ikimara kubimbira ubwo nibwo nase ntangira kuzenguruka igihugu ntarabatizwa ko rero baravuga bati Karosi none se uyu muntu arajya kuri paruwasi agahanura arajya mu mudugudu agahanura ujya razwe kurenza sinigeze niga umubatizo bageze igihe cyo najyaga mu banyamubatizo ngiye kubasura guhanura ubwo rero pasteur barabireba ati yewe ni mu mubatizo nabatijwe ntize muri ritoro rya DPR umva nzamuka ni imbaraga mu buryo bufatika Imana iranzamura ihita imbatiza ihita imbwira ngo umwana wanjye nkwise Karosi iri zina rizamamarisi yose n'umwana muto uzaryumva kandi hazakizwa benshi kubera iri zina ubwo birangije nibwo ako kanya izina ryahise ritangira yesaba umugisha akoze cyane turagushimiye Imana iguha umugisha murakoze Imana wa umugisha iki cyari gice cya mbere cy'ubu buhamya kuko ufite ubuhamya bwinshi bwinshi cyane ufite ubuhamya bwinshi turi bugende wenda tuzagarukaho ndagushimiye kandi namwe bakunzi bacu mwateze amatwi kino kiganiro kitari kigufi cyane mwese Imana ibahe umugisha turizera ko Imana iza mu buzima bwanyu n'imirimo yanyu ikabagirira neza Imana ibahe umugisha mwinshi Nakoze cyane. Amen. Bani guhumugisha. Murakoze namwe. Amen. Amen.